Sasa ubu ni saa munani zibura umunani nta na magana inani akaba wa munyarwanda ngo rwose nawe burinda bucya. Bucya bucya nani si ngombwa ngo nigane ndaruke ndarukira bugane minuka icyomanzi cyaze mfatwa nk'icyondo kitabara ngaragara nka nyamabara gashoza nambara nariswe ingegero uri rwose urubwari ingero ubera Imana abahasara ntiyabyemera mbanoga nyiri nyine wanyambitse inkindi. Ngibihe bihe bindi amazina baratubatiza bigize umukiza Yohana umubatizanya kwigendera mu rosinzi urunyonga kibabo nani ngo turamabandika butinda yose ndemera nkayitwa nta kundi. C'est la vie nkora iki kari la vie nariya kintu ateyeho na vi gusa ndacyari ku mavi mvugira hejuru nambaza uwamanze ngabo banyanze bantaranze bankaranze bakurwe n'isoni yose imenye ko Imana y'abahasari igiturengera abo batwita ingegera bishyire kera bazarekera Imana y'abahasari irakora. Harya ngo ugiciye umukonda si ugicundamo niko kumuganugana kariho n'uwo nakeshaga kuba hiyo mitome ihoraho ngariho kuko ndiho nazo yaje ni nanjye ndiho kuko uriho uwo nkunda bihora ihoho ryanjye nahayiriho ati sebye mu matage bihoraho ati kandi nkubwire ko nsanze abariho wowe ndabona uriho utariho ndagutaye rwose urabeho. C'est la vie nkora iki kari la vie asikigariwe Amana y'abahasara we yariyo no muri iki gitondo nyiri byondo nabarya bakayirondo ndorera batejemo uyu mujyi najemo aho bukera nzawugwamo. Ubwo kandi ibibazo nk'ibyanyina wabizura ibibazo byambanye uruhuri sinzi icyo nzira hari ngane kiriza naka penetesiya natera yaroye umukiza mesa wenda ashyira iherezo kuri ibibazo byambanye ihurizo. C'est la vie nkora iki kari la vie. Oh Dieu, je suis ton garçon, écoute-moi. Mukubyiruka twamye tuzi ko ishuri ari turufu yo kwitwa gitifu nk'abashefu twiringiye ko aya mashuri azaba imari nanjye nkaba mwenye mari umushoramari mbarizwa mu ngagari nka coach Gaël Kigali mfitemo imari none dore nyirimo nta na karuri. C'est la vie nkora iki kari la vie. C'est la vie nzarya duke ryame kare mbyuke kare kwigira igisare ngo njye nsamara ibyo mbite kure mpigizo rare sinigira umusonga rere akabonetse kose nkakore nako kubusare mbatwara ibyo mbyemera bagende batura mu biwayo mafi nginzara ingeze habi iyo myuka y'akabyeri n'ifari ngenda mbimira nkabyemera maranira kubona y'indagara nk'umuhasara bari ukupamba n'ibyo gukina nakubizana imposho n'izana bisaba guhatana. Kukata tamasi vizuri sema pana na hiti waipatu kamuzidi hoskana zikana zirikana ko Imana itaduhana nta gutera gatarina pana Imana yaduhana urya wahinduye ibi umugati umusengana umuhati utinye y'amatiku n'amafuti rega nawe warya gahita kareti n'agafiriti usomeza agapeti utakitwa peti warazamuye mu mapeti yo Imana y'abahasari irakora. Wa munyakanombe ntasigaye yambara ibirombe yarujuje ibikombe yabaye ubukombe nk'umuhasari inzara ntiyamuhangara nta gupacapaca akazara agacapa ku nzozi ngari zo kubingagara ari kufana kupona Imana y'abahasari irakora. Bisaba kuruma igihwa bisaba ibitambo utabara komeza usonge mbere wibature mu bambere ugira ibakwe mu byo ukora Imana y'abahasari irakora. Ishuri iyo umenyeho bananze akabigishoro nkahera kuri mandarine n'amajyane mu masane glycerine toilette paper papier hygienique deplicate na matematikari ubu nanjye mba ndi kamari nitwa ingagari gusa ngimezwe n'ikaramu nirambura witonde. Buretse kuri ririya mfura igidutungura nk'imvura ikaramu yatumye kari naba mwarimu. Ikaramu yatumye Tereza bagitifu wowe urakina n'ikaramu. Ikaramu yatumye mugenga bamuganga. Ikaramu yatumye Jerome abagoronome none ngo njyeho nsaba yangwa na serikwe nako wagama indi yanjye bera tete vide ibyo mbikoze diamindure dendo ya disura cyafite urugendo uterese kurufata akabando hadushinde nka pendo. Ikaramu